umurongo TV wabazanye amakuru y'ukuri acukumbuye kandi yizewe murakaza neza muri sanga mu murongo TV igitegeko shingiro ryacu inyito y'ishyaka mbere yari ishyaka riharanira imibereho myiza y'imbera kuri ariko kubera ko twabirebye tugasanga ijambo imbera kuri bifite uburemere kandi ririhariye kurusha ko ari ishyaka riharanira imibereho myiza kuko ishyaka riharanira imibereho myiza aba ari menshi ariko ugashyiraho umwihariko w'iryo shyaka ni ukuvuga mu Rwanda dufite amashyaka aharanira imibereho myiza ariko bakongeraho ikindi cy'umwihariko wabo niyo mpamvu twabanje rero ishyaka ry'imbera kuri riharanira imibereho myiza ubwo inyito twarahinduye gutyo ishyaka ry'imbera kuri riharanira imibereho myiza mu magambo ahinnye ni PS imbera kuri Ishyaka PS imbera kuri riharanira imibereho myiza y'abaturarwanda ryagaragaje impinduka ndetse n'ivugururwa mu mategeko amwe n'amwe yari asanzwe arigenga. Ni mu nama yahuje abanyamuryango baryo kuri iki cyumweru tariki ya 11 Kamena 2023 mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge. Umuyobozi mukuru w'ishyaka PS imbera kuri Honorable Depute Christine avuga ko hari inzibacyuho babonaga mu mategeko agenga ishyaka ryabo bitewe n'uko igihe ryashingwaga aya mategeko atari yarigeze avugururwa kandi bakaba babona hari byinshi byahindutse bityo bakumva ko bagomba kugira icyo bongeramo. Amavugurura twakoze mu itegeko shingiro ry'ishyaka icya mbere nuko kubera ko ari rya kera tugitangira ishyaka harimo ibyuho hari ibintu by'ibyuho bareba gukabona ko bitanoze noneho ariko impamvu nyamukuru yatumye tuvugurura nuko hari itegeko ry'imitwe ya politike n'abanyapolitike rya 2018 harimo inzego z'ishyaka ndetse n'imitwe ya politike yose harimo izitari zirimo ubwo rero kwa ko ridutegeka kuzishyiramo ni urwego rw'imicungire y'umutungo w'ishyaka komite ngenzuzi twagombaga rero kuyishyiramo nk'uko itegeko ridutegeka ariko tufatiraho nyine kuko twagombaga kuvugurura n'ubundi tugakuramo ibindi byuho byose twabonagamo icyo cya mbere twabonaga nuko uko ishyaka ryitwaga ntabwo byahindutse mu by'ukuri ariko twanogeje kubera ko byitwaga ishyaka riharanira imibereho myiza ry'imbera kuri twarire twumva biba bigomba kuba ishyaka ry'imbera kuri mbere na mbere ryitwa imbera kuri hanyuma rigaharanira imibereho myiza nyine kubera ko amashyaka menshi aba ari amashyaka aharanira imibereho myiza aba ari za parti sosiyo ariko hakagendaho umwihariko wa buri bantu twe rero umwihariko wacu ni uko ari imbera kuri ubwo rero twabanje izina bwite dukurikizaho izina rusange izina bwite ni imbera kuri hanyuma riharanira imibereho myiza nyine nk'abandi bose iryo ni ibya mbere ikindi mu ngingo menya ya gatatu harimo ijambo ngo inyabutatu y'abanyarwanda naryo twariganiriyeho dusanga ijambo inyabutatu ritakijyanye n'igihe kuko nta nyabutatu iri mu banyarwanda abanyarwanda bose ni abanyarwanda ahubwo turisimbuza ubumwe bw'abanyarwanda ingengo ya gatandatu mu gace ka munani harimo ko ishyaka PS imbera kuri riharanira ubutabera bw'abanyarwanda bose ku buryo bungana dusanga rero tudaharanira ubutabera bw'abanyarwanda gusa kuko mu Rwanda ntihatuye abanyarwanda gusa hatuye n'abandi bantu turavuga ngo duharanira ko abaturarwanda bose bagira ubutabera bungana kandi bukwiye noneho mu ngingo ya cumi twavugaga ku ikarita y'umurwanashyaka mbere twavugaga ko ari itegeko ko umurwanashyaka aba afite ikarita imuranga ariko tugeraho tubiganire dusanga si ngombwa
kuko hari umuntu w'umurwanashyaka udafite ikarita ntago rero byamubuza kwitwa umurwanashyaka tuvuga ko azajya atunga ikarita y'uburwanashyaka igihe bibaye ngombwa ko ayihabwa nyine akayihabwa ariko si ngombwa ko biba mu byashingirwaho kugira ngo witwe umurwanashyaka nishaka impinduka mwagiye muvuga mu bijyanye n'uburezi imishahara y'abarimu y'abasirikare nk'uko mwagiye mubivuga mwarabivuze kandi byarahindutse sungu niki kigezweho mu buvugizi nk'impinduka mu abantu bategereza ni byinshi biracyahari nubwo bimwe byagiye bikemuka ariko ari bitari byakemuka urugero abarimu nibyo bongerwa umushahara twaranabishimye ariko ari abaganga hari igice cy'abaganga abantu bose bakora mu buvuzi nabo bafite ikibazo ubu ngubu tugomba gukorera ubuvugizi twaranabitangiye ariko biracyakomeza ariko n'abandi mu buzima busanzwe cyane cyane muri sekiteri zitandukanye hari ubuhinzi hari ubworozi hari ubucuruzi kwiteza imbere ni byinshi dukorera ubuvugizi tukaba turimo no gupanga ukuntu tubishyira muri manifeste tuzakoresha muri 2024 ariko ubu ibitekerezo kuko tukibyegeranya ntabwo twabitangaza uko bimeze ariko icyo tureba ni uko abaganga ubu ngubu bagomba nabo kongererwa imishahara ariko hariho n'abandi bantu bagenda basaba imishahara bagenda basaba ko ibyo babona byahuzwa n'isoko ririho ubu ngubu kuko ibintu byahenze abo bose rero turagenda tukabakorera ubuvugizi kandi iyo bidakosotse turakomeza muhagaze he ku bijyanye n'abaturage bavuga ko barenganyijwe iminsi yashize basenyerwa inzu bavuga ko zubatse mu manegeka hari abo tubona ndetse tunakorera ubuvugizi nabo abantu basenyewe mu bishanga nta nubwo basenyewe mu manegeka ahubwo basenyewe mu bishanga nyuma igishushanyo mbonera kigaragaza ko hari imiturire aho hantu none barimo kuha basubiza ngo nibongere bature kandi batabahaye uburyo bwo kubaka urumva nk'umuntu basenyeye icyo gihe uyu munsi nta bikoresho afite yenda tuvuge nta mabati ntaki ku buryo ashobora kongera kubaka kubera rero yuko ari leta yari yabasabye ngo nibasenye bave mu bishanga nyuma yaho igishushanyo mbonera kikaba basubiza ubwo bakwiriye kubafasha kubaka iyo ni kese dufite abantu bavuga yuko bakwiriye gufashwa kandi koko nibyo ariko ugasanga ntabwo bitaweho ntabwo barimo kubikora kandi igishushanyo mbonera cyabasubijeho bari batuye kandi inzu zabo zarasenywe murabafasha iki muraza kubigenzamo ni ugukora ubuvugizi kugira ngo bikosoke cyane cyane muri izi ngendo abadepite tumaze iminsi dukora mu gihugu niho twagiye tubibona ubwo rero ni ukubishyira muri raporo ariko n'ubuvugizi bugakomeza Umurongo TV wabazanye amakuru y'ukuri acukumbuye kandi yizewe murakaza neza muri sanga mu Murongo TV.